ugiye iburyasazi azimira nzima. Kera habayeho umukobwa bamushyingira iburyasazi. Nyirabukwe ageze ngo aramuhereza isazi yatetse, nyiramama wanjye aranga ngo iwabo ntibarya isazi. Bukeye nyirabukwe yenda akabya, ashyiramo isazi arapfundikira, atereka ku ziko. Ahamagara umukazana we aramubwira ati, mwana wanjye, ngutwo utuboga twa sobukwe, uramenye ntudushirire, ucanire neza, nguwo n'umunyu uze gushyiramo, twe tugiye guhinga kure. Nuko nyirabukwe yegura isuka, akurikira abahinzi mu murima. Wa mugeni ahera ko yegera iziko aracanira. Isazi zimaze guhwana, igihe cyo gushyiramo umunyu kigeze, awushyiramo. Ageze aho yenda agati akozamo, ararigata ngo yumve uko bimeze. Akojeje ku rurimi yumva biraryoshye. Atereka akabya hasi, akomeza gukozamo agati arigata. Akabya kamaze guhora, araterura arumika ku munwa, rwumira nuko yigungaho, agakono kamubayeho ingunga. Igihe cy'amahingura kigeze, birashyira nyirabukwe araza. Ageze mu rugo, ahamagara umukazana we ati, mbe nyamwari? Undi yitabira mu gakono ngo, ngwino nture. Nyirabukwe ageze aho, yinjira mu nzu asanga agakono kumiye ku mukazana we, aratangara ati, byakugendekeye bite? Undi abura icyo avuga. Nyirabukwe akamukuraho, aragenda azana izindi sazi arateka, ashyiramo umunyu. Igihe cy'ikaraba kigeze, ntiyirirwa abaza umukazana, amuhereza amazi arakaraba kuko yari azi ko yavuye ku izima. Nuko ashyira aho ngaho bararya. Ngaho aho umugani wakomotse ngo ugiye iburyasazi azimira nzima.